Hagati aho ngaho se, ubu nta mayerekwa wagiyemo hagati aho ngaho kuva musaza wikanga ugeze Kirehe? Nta bintu wabonaga, wabonye icyo gihe, cyangwa nawe? Nabonaga abamarayika, ubwo buriya numvaga nakikumirayo. Reka. Numvaga hameze neza. Wabonaga ari ahantu heza. Ari iy'abageni bambaye agatimba. Amashyi kuri Imana. Ngo nzashimira Imana, nzayisingiza, mbwira abantu ibyiza yankoreye, nzayibyinira amaboko nsoze mu butumwa yampaye. Amena. Haleluya. Muhanagure mu mitwe, muvanemo ibintu biciriritse byo kwiheba cyangwa kumva ko wowe urashoboye. Bigerageze, byange wagerageje. Nibanze wumve ugire uwo mutima ushaka kugerageza gukora kikunanire, byinshi bizananirana, ariko cya kintu cy'ubuntu nibikinanira kimwe nikinanirana kandi ugerageza ikindi, ugerageza ikindi, uzagira icyo ushobora. Kubera yuko ibyo byose uri Emerance wacu Mukamusabe dusaba Imana, biragaragara ko hari misiyo Imana ikimusigarije kuri iyi si. Niyo mpamvu nanjye umwanzuro w'Imana mvuze rero, ubutumwa ni ubw'isi. Emerance, bakuduhere mikoro wowe. Hari ukuntu bavuga ngo iyo umuntu ngo agiye gupfa ngo arabyumva, warabyumva? Narabyumva, narabyumvaga ahubwo kwikoma yako nikuba nashaka kuvuga rero ituro rikanga. Ukuntu rero nikomakomera ndavuga. Wageze mu gice cya kabiri, byaje bite kugira ngo wisange wapfuye, wafashwe? Duciye muri iyo nkuru uko wari uri muzima, uko byagenze kugira ngo birangire ugize ute, bigeze aho noneho twumva bavuze bati: "Mukadusabe tujye gushyingura mu kanya ngo yazutse." Byagenze bite? Wari warwaye ute? Tubwire. Naravuye mu cyaro nafashe umutwe, noneho mvuyeyo mama arambwira ngo nineke. Ubu nagiye guteka, nari narangije no guhata igitoki, ndangije guhata igitoki nereka ku ziko gucana umuriro birananira, numva umuti uri kurya. Numvishije umuti uri kurya mpita njya kuryama. Ngiye kuryama, umucaca wacu arabwira: "Ese wateje?" Mpita mvuga ati: "Nta nkwi ihari, ahubwo ndi kumva nimereye nabi." Umucaca wacu arabwira ati: "Ngwino nje kuguha inkwi uteke vuba, nirire ijana riranyishe." Ndagenda bake ndamukurikira, mu kuvayo nta mu gucana birananira, binanira none agaruka: "Ese ntako biraje?" Ndavuga ati: "Nibutateka mubireke." Baraketa barateka, bihiye barambwira ngo nibyuke. Ubusanzwe ubu no guteka urabizi? Eh. Urakaze wowe, uri ingabire y'Imana. Nuko barakubwira ngo ubyuke urye. Birananira no kwekura umutwe biraga. Kumva umutwe urimo urahondagura cyane. Eh, ibo rero bagira ngo ni ibishaje na mbere narwaraga nkabyuka nkihangana. Bikeye mu gitondo, ari no kuwa kabiri, byuka noneho nafashwe bikanu n'ikintu kiri gukubita ari mu mugongo, numva ibintu bifashe mu maguru, takati noneho kabaye, none ibintu ni ibintu. Mama yabyutse ajya kwa muganga, yacyo kikararyamye, umutwe uri kurya ko numva wagira ngo ugiye kuvaho. Mu bitekerezo byagerayo navuga ati: "Ya nari mbonye umuti mwite munywa niyahushe." Kandi wari wababaye cyane. Mva nari nababaye. Niko mamaye nawe yavuye kwa muganga arankutira ashakira ahantu akatira. Cya shitani cyari kiri kukoshya cyaratsinzwe, cyari kiri gushaka kuburizamo iyi nkuru ugomba kubwira abantu ngo bagire bate, bubahe Imana, kuko Imana niyo ifite ubuzima bwacu mu biganza byayo. Nuko mama ava kwa Mama muganga. yavuyeyo arabwira: "Je byaje." Yaraje asunika urugi. Kuko n'ubundi naje kukivaho, ndavuga ati niyigaho tinakuti ushobore noneho kuhaguruka ajya ku muryango kumukingurira. Araca arasunika, arateka. Amaze guteka arabwira ese nkuzanire ibiryo? Ndakati wapi, kuva nta biryo ryaka. Ubwo nari ndwaye umutwe, nk'ufitiye umuriro, igitego ari shoshe. Mama yarajya, amaze kurya ndetse ahantu yari agiye, noneho yumva ati kutakira mu buriri. Komeza utubwire wowe twibwire, nta kibazo. Kutakira mu buriri, aravuga ati kirakubwiye kuki kwa muganga? Ndabihorera, ahita agenda rero acana umumotari, arankarabya, no gukaraba sinashoboraga gukaraba. Kandi ubundi urikarabya? Arankarabya, aranyambika umwenda, amaze kunyambika acana moto, baparika hano ku irembo. Paritse ku irembo cyane, igitenge arapfubika, nshyira kuri moto. Kugerayo rero, nimara kugerayo ni nako byahise bikarira rimwe. Ntabwo noneho wagira ngo babinerereje. Bibaje kukarira rimwe, bwira ati cece Imana, ati cece. Umumotari. Ndapfuye pe. Ati ndapfuye, ariko nuko agiye gupfa ibikanwa birasha n'umutwe. Cece arabwira ati hagana. Agiye kumva yumva ngo birabaye, cece Imana agataha yababaye. Bahita bamubwira ngo urapfuye? Ataha yababaye. Abaganga bamubwiye bati bishobora kuba birangiye. Uri ku kigo nderabuzima? Yaramucanga. Ubwo ku kigo nderabuzima wumvaga ibiri kukubaho? Wowe waherutse umutwe ukuri? Naherutse umutwe ujya, noneho ikintu cyaje rero cyaje kikubita mu gatuza na hano, kibita biracya rero, sinamenye ko nagiye ryari. Kwikakura nikakure ndi mu bitaro Kirehe. Bikanga uri mu bitaro bikuru? Ndavuga aha hantu turi ni hehe? Hagati aho ngaho se ubu nta mayerekwa wagiyemo hagati aho ngaho kuva musaza wikangura ugeze Kirehe? Nta bintu wabonaga wabonye icyo gihe cyangwa nawe? Nabonaga abamarayika, ubwo buriya numvaga nakikumirayo. Reka. Numvaga hameze neza. Wabonaga ari ahantu heza? Ari iy'abageni bambaye agatimba, umva bari kuririmba indirimbo z'abanyagaturika bakirisha. Aha hantu turaje dukomeze ugenda utubwira uburyo uko byaje kugenda n'uko byaje kugenda, ariko nibutse abantu bakurikiza Irungu Empire pe, iki gice cyo ntabwo turi bukivugeho. Uyu muntu afite impano, ni umuhanzi, akunda kuririmba, namumenye akunda kuririmba. Ewa, azaturirimbira uyu munsi muri hangara, niba ushaka azaturirimbire, ubyandike muri comment. Ariko niba wanamukunze pe, byandike muri comment. Jye naramukunze kubera ko ni umuntu ufite umuhate. Mwumvisha uko yagize umuhate akajya ku ishuri akiga naho yabicikirije, ariko kubw'icyizere cy'Imana. Uhumure, uzanakomeza wige, uzanaramba. Urumva iby'Imana ishaka ko ugeza ku bantu bizagerwaho. Nuko rero uba wisanze ahandi hantu heza cyane. Hafi heza cyane upfa. Bari kuririmba. N'amatari kwa Gajambure. Kandi mu gihe hari abo twumva batubwira ngo babonayo umuriro. Aha rero, aha hantu abantu bahitondere, ba bandi bajya bibwira ngo hari idini rikizwa, siko bimeze. Ubundi musengera hehe? Mu Gatolika. Musengera muri Gatolika. Uri n'umuririmbyi? Umuririmbyi. Urabikunda cyane? Ndabikunda cyane. Uzaturirimba ubutaha rwose vuba. Abaririmbira. Ehe, uririmba muri korali yitwa ngo iki? Intore cya Kirebe. Basuhuze. Ndabashuhusha cyane gusa n'abakunda. Arabakunda Intore za Kristo kuririmba. Ndabakunda cyane. Aha. Urangije marayika, ubona abamarayika b'Imana. Urumva ba bandi bibwe, ariko Mana yanjye, marayika ujya kubwira? Marayika. Uraza kuhagera. Ubu uretse ubwo butumwa baza bakurikira. Aha, nuko waje kwikangura uri Kirehe. Naje kwikangura tukirekera mutoga muto ahantu turi ni ikire reka nabake naje. None se kwikangura, mama, tutamuciye mu nzu, ufate nawe gutya, kwikangura aho ngaho yikanguye ni nyuma yarikanguye nanone yongera kugenda abona kujya muri morgue, cyangwa yikanguriye rimwe uvuye uhereye Musanze? Nikanguye nyine byari byarangiye. Noneho bavuga ngo bamujyane muri morgue, jyewe narabyanze. Ni ukuvuga ngo kuva avuye Musanze akagenda cya gihe uvuze, yari akiri muri coma, yari atakiriho? Yabaga muri coma. Yabaga muri coma nyine, tukajya turebera ku jisho. Ubwo noneho babonye yuko byarangiye, nibwo bavuze ngo uyu muntu tugomba kumujyana muri morgue. Bakatubwiye, nari ndi kubaza ngo kuva ambulance imuvanye ku kigo nderabuzima ikamugeza ku bitaro bikuru, ntabwo yongeye gukanguka. Yaje gukangukira rimwe nyuma y'uko bavuga bati jyana umurambo. Nibwo yari abonye gukanguka nyine icyo gihe, ko kuva icyo gihe ambulance imujyanye ntabwo yongeye kugira ngo yinyeganyeze cyangwa ubone hazamo akuka. Yiberaga muri coma. Icyo gihe bavuga ngo nidutere umurambo tuve kuri ibyo bitanda, nyuma yaho nibwo yongeye azanamo akuka nyuma y'icyo gihe. Dukomeze na Emerance. Emerance. Karame. Yezu nawe waramubonye? Naramubonye. Ekada yakubwiye, nta butumwa yaguhaye ngo tubwire? Yarabumara ati warankoreye cyane, utiripira n'icyo kikimukenyera cyane, icyo twaririmbye. Arabwira nyine, yabona akiyifasha, arabwira ati rero tete cyabaho ubuhamya. Ati genda ubwire abantu bo ku isi bave mu byaha. Iyi bave mu byaha basheke. Basenge, bubahe Imana, aho umuntu idini yose byaba arimo yubaha Imana yitinya. Bakunzi ba Zurumbe Empire, rero murumva ko ntabwo byoroshye. Bababwira ngo ijuru ririho, ngo bwebwe ngo ni abakajya nkuru, mwiyumvire umuntu wagiye akagaruka. Ntabwo twagize ngo tube turi na mama, mutagira ngo ni bya bindi byo gutekinika. Mama we wamubyaye akabaho ubwo buzima, babona yuko bidashoboka yuko yagira ate yaba, nyamara Imana ikamubeshaho n'ubu akaba akiriho kugira ngo atuburire. Nicyo cyatumye njye mbabwira ngo n'ubundi nzapfa. Hajya ngo umunsi ngo bantere icyuma, ngo hajya ni muri icyo gihe nanjye zirombe. Bari bavuye kwa muganga. Bavuye kwa muganga. Iryamye nyine ndi mu buriri, natarava mu buriri gasohoke notakashoka. Nuko kwa muganga rero, tubwira urwo rugendo rwo kwa muganga, uko wikanguye ugasanga abantu bakureba. Ese mwavuganye mute? Bakubwiraga gute, ukabasubiza ute? Uko nikanguye, baraje nyine icyo gihe nyine natarareba neza, n'abantu benshi bashaka ntabwo nabamenyaga, ahubwo nabamenye nyuma atagiye kuca n'amakesi, atagiye no kureba n'amatwi atagiye kumva. N'ibyo bavugaga nkabyumva. Ukurikije ukuntu ibintu byagenze, mama, umuntu arwara umutwe akagenda akarangira. Ukurikije uko ibintu bimeze, imiti yo kwa muganga niyo yamugaruye, cyangwa ni marayika ubwe wabyikoreye? Cyane marayika wabikoze rwose, ntabwo ari imiti yo kwa muganga, kuko bamuhaga n'imiti bakamubwira ati uyu mwana ntakagenda pe, atavuga murebe ukuntu mujye mu masengesho. Ubwo noneho niyambaje amasengesho y'impande mpande, za Butare, za Bugande, na hose menya narashagashaze. Nkababwira uti mudufashe dusenga. Mwadufashe mukadusengera uyu muntu, bakavuga ngo mufate ahantu h'umwana ari kubabara, twebwe tugiye kumusengera, mwese mudufashe ababishoboye. Ubwo abari babishoboye nyine barabafashaga. Ubwo amasengesho niyo yamuzanzamuye, iyo hataba amasengesho. Gusenga bifite umumaro. Gusenga, n'abaje gutwara umurambo bavuga ati burya amasengesho niyo ya mbere. Haleluya. Cyane. Imana irakora. Kadusa ni uko wikanguye ubona abantu bakubwira bati, ubona bari kurira. Mbona bari kurira, ariko kurusha nabimenye nyuma muri kire, ntabwo bari babibwiye. Bimenye nyuma cece hano mu rugo, bitangira kuhagira bonasoro yuzuye abantu nyine baje bafite n'urukundo, abakuriye imiyembe, abakuriye iki, ati humura ko nshaka wari ugiye. Akenshi narigiye he ko nashikora kwari upfuye. Reka reka, ntabwo bishoboka, cyo narikwaye umutwe cyo wakwica kote nyamara ko wari upfuye. Karabaye. Babibwira ubwo kugira ngo byemere, nagiye kugira akabaraga banyeretse nabo bahabye inkwi ko nyine. Bacanye, baraye ku kiriyo kwa kundi barara bateje tuzahamba. Kariho ko mu gitondo bari bacanye ibishyimbo dope ko numvaga yego ibishyimbo ko bari babicanye. Imana ishimwe, Imana irakomeye. Ni iminsi iba yatwongeje kugira ngo tubwire abantu ko ikomeye. Yavutse ubwa kabiri. Yavutse ubwa kabiri. Ubwo butumwa ariko, ubwo buhamya bubanza tuzabugarukaho, ukatubwira Iyo umwanya wo mbonye kuvugana na iyo marayika. Mbonye hakeye, shima Imana ko Imana yakiriye neza cyane. Rero tuzagumye tugaruka kenshi, ubwire abantu iby'Imana, ubaririmbe. Marayika ntiyaguhaye ubutumwa bwinshi cyane? Yambaye ubutumwa. Wabumara muri aka kanya? Wapi. Haleluya, amin. Amen. Amen. Mama, mu buzima busanzwe mubayeho mute n'uyu mukobwa wanyu muri ubwo burwayi Imana yemeye ko bubaho, atari uko ukuboko kwayo kwaheze cyangwa se ngo inanirwe gukiza? Ubundi mu buzima busanzwe mubayeho mute? Ubuzima bworoshye bimeze bite? Mujya mubona ukuboko kw'Imana kenshi mu burwayi bwe? Cyane. Yatumye yamukoreye mu mubiri. Imuha ururimi twe tutashobora, hari icyo yabikoreye. Cyane. None se iyo Mana yamuzuye bwa mbere abantu bose baguhebya bati jugunya jugunya, hari icyayinanira? Nta muntu n'umwe yankoragaho, n'umuntu yakiraga akavuga tutatwekeye. Muri icyo gihe cy'ubwana, ehe, baraguhaye akato. Iya, tutatwekera. Mukuru wacu wo mu Mutara ko niwe ko yankoragaho wenyine, akaca ati wowe kuri kumukoraho ko n'umuntu ko yirirwaga arwaye, ko n'amashashi amutumaho, kubona agashaka kwatusha ikwara, iwe akemera akameka. Ariko n'ubu kuba aracabibwira ndishaka kubakoha akakato, ariko jewe byaragaga ko nkaguheka mu mavuriro hose nkakujyana, nawe yampekaga. Se buriya ntitwasubikira hara ikiganiro cy'uyu munsi? Dushatse twaba dusubikiye aha ngaha, tukazongera tukazagitangira. Ni iki wabwira abantu bagukurikiye babona ko ibintu bidashoboka, babyara abana bafite ubumuga cyangwa se batameze nk'abandi, bakumva babajugunya? Nk'umubyeyi wavuze uti ni ubuhe butumwa waha abantu bakumva bafite ipfunwe ry'iki, ry'abana babyaye? Njyewe ubutumwa bwo navuga, Ubutumwa waha abantu muri rusange, nk'Abanyarwanda muri Ababyeyi. rusange, ababyeyi muri rusange babyara abana, akaba yabyara umwana atameze nk'uko yifuzaga, ko twese tuba twifuza ibyiza, bamwe bakumva bafite ipfunwe ry'abo bana. Nk'umubyeyi wavuze uti umwana wanjye nzamunambaho, kugeza ubwo wumvaga utitaye ku ugiye kubyara, ukavuga uti wa mwana utameze neza wavukanye uburwayi niwe ngomba kujya kureba, ni ubuhe butumwa baha ababyeyi bamwe bumva bafite ipfunwe ry'abana babyaye? Ubutumwa nabaha ni ukureba uko umuntu anameze nyine, ukavuga ati uyu mwana n'ubundi namubyaye n'ubundi ngamije kugira ngo mbyare. Noneho ubundi amasengesho yawe ukayatura Imana, ukavuga ngo Mana, niba narabyaye muzandebere urubyaro nabyaye. Nibwo butumwa agiye naha n'abantu, nibwo gusenga. Kubera yuko Imana ni igena, ntabwo tugomba kwinuba abantu bose. Imana iba yarabikoze kubw'impamvu zawe. Cyane. Nemerance ndamukunda cyane rwose, arashimisha. Imana niyo ya mbere. Arasetsa. Arasi ni Araganira. icyuki. Ni icyuki n'ibindi bindi. Nawe niba hari ibibazo wumva rwose, inshuti za Zorongaipa yawe wamubaza, twandikira muri comment. Ariko rwose afite ubutumwa bwinshi, haba mu buryo bw'indirimbo, nababwiye ko ari umuhanzi. Mudushyigikire, mukore subscribe, mukore share, ubu butumwa bugere ku isi hose. Hanyuma abantu bakira Imana. Ese mubyeyi, Karame. Buriya wowe iyo urebye uravuze uti hari abo wahamagaraga n'aha mu rugo bagasenga, ko mwamusengeye mu rugo, uvuga iki ku bijyanye n'uko aho umuntu yaba ari hose yasenga Imana ikamwumva, cyangwa se Imana yabitwumva twagiye muri kiliziya cyangwa mu rusengero cyangwa ahantu hose yatwumva? Reka, no mu rugo hose ngewe ndamusengera, no ku rusengero nkamusengera, hose aho ngeze nsengera abana banjye n'urugo rwanjye n'abaturanyi bose cyane. Perezida yaravuze ngo dusengere mu rugo cyangwa dusengere no kuri telefone. Cyane. Wabyakiriye ute ibyo ngibyo? Ngewe byose nabyakiye, kuko twebwe insengero zacu zirakinguye, ariko njyewe aho ngeze hose ndasenga. Niyo ngiye kuryama ndasenga, niyo ndi mu nzira ndahagarara nkasenga. Abantu rero bavuga yuko ngo urusengero ngo zirafunze, ngo gusenga ngo byavuyeho, bakaba baragiye mu cyaha, bo wabaha ubuhe butumwa? Abo ngabo bagiye mu byaha bazabazwa ibyo bagiyemo, kubera iyo ni Satani iri kubayobya, kuko nta kuyoba ngo ujye mu bindi ngo uce iherero, ngo umwana wanjye ngo arwaye abadayimoni, ngo ngiye mu bapfumu, ngo ngiye muri Satani. Ibyo ngibyo twabishingutsemo. Ubundi usenga Imana yo yawe yonyine yakuremye, yaremye na wa wundi. Murakoze cyane rero, reka mbashimire bakunzi ba Zoronga Empire. Reka dusubikire ikiganiro ahangaha, nakagaruka. Tubibutse yuko twari turimo kuraganira n'uyu mukobwa mwiza cyane, mwiza cyane rwose, muri kubona kuri kamera, yego, ufite ubutumwa yahawe na marayika, yahawe n'umubyeyi Bikira Mariya, niba ushaka kubivuga utyo, yahawe na nyina wa Jambo, kugira ngo abwire isi yuko dukwiye gukora ibyiza tugihumeka. Atubwiye ngo yashaka kwigumirayo, ashaka kwigumira, ati mundeke nigumira ahantu ni heza. Yumvaga ari byiza. Ari byiza. Imana iramubwira ngo jya kuvuga. Barangije bakubwira ati garuka. Zikaruke, baranyeneye. Baragukeneye. Abantu bari kurira ati subirayo, baragukeneye. Ehe. Ntiwagarutse ukumva urababaye? Numvaga mbabaye. N'abandi bari Washaka kujya hehe se utaravugira kuri Zurunga Empire kugira ngo ubutumwa bugere ku isi yose? Rero Imana ishimwe, twizere ko uzongera ukatuganiriza Yego. ukanaturirimbira. Sawa sawa, ciao ciao bakunzi ba Zurunga Empire. Rero nakagaruka, murakoze cyane. Urakoze nawe. Amashyi ku Mana. Ngo nzashimira Imana, nzayisingiza, mbwira abantu ibyiza yankoreye, nzayibyinira amaboko nsoze mu butumwa yampaye. Amena. Haleluya. Ihumeka sinzahungabanywa n'ibihwihwiswa havugwa yuko ejo hanjye atari heza hashingiwe ku biri kumbaho. Zoronge Empire.